Mwero mwese bakurikiye Contact TV njye nitwa Senga Jean Bosco nkuko mubizi abenshi banyitafata ku mavuta Bosqizo se Bosqizo ke papa mtosoga stumbonyo muri spécial suspendu parfois avec ce new branch ne pas oublier mes chers amis de Rukombaye ikiganiro ni CMC cyangwa se Contact Music Cycle nkuko mubizi ngiye bagezaho abahanzi bose bahano mu Rwanda cyangwa se ibyamamare ibyo ari byo byose hano mu Rwanda yaba bakina umupira yaba abakina theatre yaba abavuga film abasobanura filime abantu nk'abagita abantu nk'abaroki ndetse n'abahanzi nk'abangabo munsi rero nakiriye umuhanzi akunda kwita ambassadeur wa hip hop mu Rwanda ariko amazina ye nyakuri reka yatubwira na ambassadeur JC Muhire Jean Claude. Yes ni Muhire Jean Claude niwe turi kumwe numubone gutya no mupapa w'abana benshi abo wemera ni bangaye mfite abana babiri gusa ikaze JC urakoze cyane JC reka duse nk'abahera inyuma gato ya mu minsi ishize wari uri bize cyane mu rushanwa rya guma harya wegukanye umwanya wa kangahe negukanye umwanya wa 9 mu bajaji n'umwanya wa 7 mu majwi hanyuma rero JC ntago ari ubwa mbere wari witabiriye n'ubu ntago ari ubwa mbere wari ugiye kuri la stage ariko noneho mu buryo bwawe nk'izina ryawe JC bwari ubwa mbere nihe experience wakuyemo uvuga ati kano kanya aka kantu ntako nari mfite mbere yuko njya kuri la stage no bwa mbere nari nkoze live concert nyinshi zikurikiranye concert 5 gukubita live no bwa mbere ngeze imbere y'abantu bangana kuriya nkanjye nyine ubundi nabagiye ariko atari ngewe merekeje mugenzi wanjye nyine yari namarushanwa n'ubwa mbere ari nkoze umuziki ndi kurushanwa n'abandi bantu hanyuma rero ni muri concert 5 wakoze ni hehe wagira ibihe byiza kurusha ahandi aho nagiye ibihe byiza kurusha ahandi ni habiri ni Rubavu na Musanze. Hanyuma aho wagira ibihe bibi ni Huye. Kubera iki uvuga ko hagira ibihe bibi Huye? Huye abantu baba barifunga ariko bakunda umuziki niko bawukunda bo nyine ni system yo gukunda umuziki bawukunda bifunze. Wenda tujye ku ruhare rw'abantu mwari muhagarariye hip hop muhanzi 10 bari muri guma hip hop yari wowe akiyongeraho Kalifan ndetse na Young Grace. Mu rwego rwa hip hop n'izindi njyana uyu mwaka muri guma wabibonye gute? Njyewe ntagendeye ku bajaji n'abandi bantu nabonye hip hop yaritwaye neza. Byo yasabwaga nago urebye twari dufite amahirwe gutwara igikombe ariko twari dufite amahirwe kwitwara neza kandi ibyo twarabikoze nubwo resultat zitabigaragaza ariko ngiye uko nabibonye mu maso yanjye n'amaso y'abandi benshi nuko hip hop yitwaye neza. Je abantu benshi cyane ko bavuga ko nyine wowe uravata hip hop twitwaye neza ariko abandi benshi iyo muganira bakubwira ko abahanzi bari muri guma bahagarariye hip hop uyu mwaka bitwaye nabi cyane ko nta numwe wigeze uza muri batanu ba mbere. Ibyo nyine ababivuga niyo mpamvu nabwiye ngo resultat z'abajaji ntago arizo ndi gushingiraho ndi kuri resultat z'ibyo nabonye kuri field. Ibyo nabonye kuri field nibyo nabonye byo byari byabajyanye nyine gukora babikoze neza. Ntawe ngaya ntawe mbona witwaye nabi gusa ntago nari mbizi ko ntawe uzatwara igikombe muri bo ariko kwitwara neza bitwaye neza. Wenda ntago tugaruka ku watwaye igikombe kuko we baramuzi cyane ahubwo tugaruke ku musore mwakoranaga muri guma yari umwana ubona nawe abirimo neza inyuma yawe uriya musore yitwa ndi mwatangiye gukorana ryari wamukuye yitwa Janvier ni Petit Frère. Ni Petit Frère wawe kwa mama na papa? Asanzwe akora umuziki cyangwa nuko yarazi indirimbo zawe ukavuga ati no muziki yarawukoze ariko nashatse ko atabigumamo cyane kubera ko bivunye bisaba kubanza ukisuganya nkuko nabikoze. None se gute washatse ko katabigumamo kandi waramushyize kuri stage ya mbere mu gihugu? Kuri stage ya mbere agomba kumfasha kugira ngo nabyo bimenye ni experience azayizanemo. Jesse rero none reka twinjire mu buzima bwawe bwa nyuma ya guma irarangiye bimeze biti? Nyuma mu buzima burakomeza kuko akazi kacu no muziki n'ibindi dukora ariko nyine umuziki turi kwa niyo mpamvu ndani hano nzanye video nshyashya indirimbo nshyashya audio nshyashya nayo bageraho vuba akazi karakomeza nyuma ya guma ntabwo dukora tuzanye video nshyashya twinjire noneho mu rwego rwa production yayo yaba kuri audio ndetse n'amashusho bimeze bite? Ibintu n'uburyohe audio yakozwe na JP video ikorwa na Bobo Chris. Ariko JP mumukura ariko abantu benshi bavuga ko JP kumufatisha cyangwa se gukorana nawe projet ayiguha
yaraguhobagije urebye JP ntago ibyo bintu bavuga JP ni wa kera JP uyi minsi ntago ariko ameze hanyuma Bob Chris nawe no director navuga ko ari kugenda zamuka cyane ariko nanone ntago ari ku rwego rw'umuha ntago navuga ngo ntago ari ku rwego rwawe ariko nanone umuntu nkawe twizeraga ko ufite uwahimbwaga miliyoni ku kwezi wakagombye kuba ngubu nawe wambutse umupaka uri gushora amafaranga kuri video zikakaye hanyuma bikagenda bite hanyuma iterambere rigakomeza hanyuma ayo mafaranga nkayinjiriza ukayinjira nose mu gushora reka nkubwire kuko ushora amafaranga menshi niko winjiza byinshi tuvugisha kuri uyu muziki tubamo turawuzi ntago najya gukora video y'ibihumbi 10 by'amadolari izo ni miliyoni 8 cyangwa zirengaho iyo video izaza kumfasha iki nzanyizaniye bande isa y'amafaranga zavaye ibi byose rero ariko iyo ngiyi isa nka hari indwara y'abahanzi bava muri guma kuko nta muntu numwe abenshi ujuvamo ngo amafaranga yakoreye ayashore mu bikorwa nibyo dukora iyi video nuyireba urabona ko nashoye itandukanye n'izindi narakoze ariko ntago twa jumpinga ntago none nahita mbarira wine ntago none nahita mba David ariko niyo target mfite so ntago nakipasa muremure nakoze video nziza iri ku rwego Jesse reka ibyo ngibyo twivire tuve mu matiku kubita ingoma batuzaniye twumva uko imeze hari tondo muri hutu za Kimironko njye na social mbonye umutoto ni bombe ni bombo icyuma ni fresh gisa umuvungo isura zikangu zisanga Kongo ni sampi gasabo ni toto ni hoho icuma ni coco ari ahantu uvuga ngo ubu twinjiye club ubu twinjiye club musohora ikangu zidafite wuzu hanyuma tugaruke kuri social mura mu by'ukuri muri randirimbo yawe yitwa Tonight yaririmbyemo neza cyane n'umuhanga social mura ira projet akiyumva cyangwa se ukiyumumvisha cyangwa se umusaba gukorana nawe yabyakiriye gute ubundi nkijya JP yaramamagaye ambwira ko mfite beat nziza ndagenda ndikodingamo verse ya mbere numva ni fresh ndavuga umuntu twayikora n'indirimbo ikaza irenze nk'ukuntu nyifuza n'indi nsanga niriya niga gukorera nigiririmba neza cyane mukubita agasampo hambwa ati tugira akazi vuba kuko gutinda iyo umuntu atindije ibintu birapfa nuko byagenze tubita tubirangiza JC hanyuma rero iyi ndirimbo yitezeho iki amashusho yayo cyane ko audio yo yari maze iminsi hanze banyishyuza amashusho cyane club bayanyakake cyane kuko abanshi basigaye bakina video nyitezeho ko abantu bari bibyine bari bwishime bari bwenjoying nyuma rero ya Tonight iyi video ibikorwa noneho biraza gukurikirana mu buhe buryo ubundi harimo ababaye makarita k'indirimbo bitewe n'amarushanwa narindimo karita ka video ubundi bikorwa ni kwa kundi nsanzwe audio video biza mu kwa 11 Imana n'impumugisha ikamfasha hari ikindi kibazo album hanze mu kwa 11 uzayilaunching nizabe nkandi yitwa ubuzima bwanjye ya Jepoli na Maji ndavuze Imana nibimfashemo uravuze nibimfashamo yindi kwa kundi byagenze hanyuma JC reka tugaruke ku kintu kimwe ari nacyo cyanyuma indirimbo wagiye umenyekaniraho harimo nk'iyitwa Isugi warufatanyije na Bulldog hazi yitwa Santima warufatanyije na Bruce Melody haza ndetse yitwa Mbaka nabwo uri kumwe na Bruce Melody hakurikiraho n'izindi uri kumwe n'abandi JC uzaduha JC w'umwimerere ryari JC wenyine ukubita indirimbo zirenga 5 uri wenyine ndazifite mfite indirimbo ndi njyenyine ariko no gukorana n'abandi ni byiza ubundi umuziki wo ku giti cyawe nta nubwo gikundwa cyane nubwo ukigezweho duhere ko turebera muri Amerika ntago apfa ku indirimbo y'umuntu umwe ku giti cye turebe mbese ubundi yabisaba ko mukorana mugahoza imbaraga kugira ngo wiba abafana be nawe yiba aba musharing nibwo ibintu kandi bari byiza yo mukoze produit nziza kurusha gukora produit itanogeye abantu so indirimbo zanda zifite mfite isengesho ry'igisambo mfite za kizigenza mfite nyinshi zanjye genyine so indirimbo zifite mfite n'izindi reka rero noneho ibi amagambo yose wavuze byari bibazo ndimo ndakubaza none yifashe mikro nawe inigure reka njyewe nanagende Bosqizo arakoze cyane icyo nababwira nuko umuziki wanjye mubatuye mwebwe abo mukorera nimwe mutuma nkora mukomeze namwe mushyigikire amaboko yanyu ndayakeneye mumfashe iyi video mu sharing mugeze ku bavandimwe n'inshuti abakunze umuziki wanjye ndabakunda album Imana ikomeze bimfashe mu ndi kwitegura mu kwa 11 kunda cyane